Ndagusuhuje cyane kandi nongeye kuguha ikaze wowe dukurikira kuri Learn with Dr. Olive, urubuga tubagezaho ibiganiro byinshi kandi byiza bijyanye n'ubuzima bw'umwana, ariko nanone tukaba tubagezaho nyine n'ibijyanye n'ubuzima muri rusange, bya bintu byose bizagufasha kugira ngo urere umwana neza. Abantu benshi bakunda kwibaza ngo: "Ese ni gute namenya ko umwana wanjye yonka agahaga? Ese ni gute nzamenya ko umwana wanjye nyine nta kibazo afite muri rusange?" Cyane cyane ndavuga umwana nyine ukivuka. Ubundi hari ibintu bibiri nyine bizakwereka yuko umwana yonka agahaga, kandi ikindi ari gukura neza, anameze neza nyine muri rusange. Ikintu cya mbere ni wa mwana uzabona wonsa, wamara kumwonsa, wanagerageza kumushyira nko ku rindi bere, rwose ukabona ntabyo ashaka nyine. Akenshi uzabona rwose adashaka no kureba nyine ibere. Ibyo bizakwereka ko uwo mwana yahaze. Ikindi kintu, wa mwana uzabona umara konka agahita yisinzirira. Akenshi ubundi abana bonka hagati y'iminota 10, 15, ariko harimo n'abashobora kuyirenza. Rero wa mwana ubona wonka agahita asinzira, nacyo ni ikimenyetso cyiza yuko rwose aba ahaze, nta kibazo afite. Ikindi ni wa mwana uzabona nyine wonka, yamara konka wamuryamisha ukabona ntabwo ari gukanguka buri kanya cyangwa ari gukanguka arira. Ibyo nabyo ni ikimenyetso cy'uko umwana nyine aba yahaze rwose. Rero nubona ibyo bintu bitatu ku mwana, jya umenya ko ari konka neza, ari guhaga, nta kibazo nyine afite muri rusange. Ikindi, wa mwana wituma kenshi ku munsi. Ubundi umwana wavutse uri mu minsi ya mbere yo kuvuka aba ashobora kwituma nibuza inshuro zigera nko ku 8 ku munsi rwose, bikaba ari ibintu bisanzwe, ari ibintu biri normal. Rero ibyo bintu bine ni ingenzi ku mwana, bizakwereka yuko umwana aronka agahaga, nta kibazo afite, kandi nyine ameze neza. Kuko muri mwe bitwereka ko umwana ameze neza harimo kuba nyine yonka neza. Konka ni ikintu cy'ingenzi umubyeyi akwiye kwitaho, kuko ni cya kintu kizatwereka yuko uwo mwana yonka neza kandi agahaga. Nk'uko mubizi, umwana nta kandi kazi afite, akazi agira nyine ni ako konka. Rero mu gihe abikora neza rwose, ni ikintu tuba dukwiye kumushimira kandi natwe tukishima nyine yuko ameze neza. Ibyo bintu rero nubona ko umwana, uzamenye yuko ameze neza nyine, azaba nta kibazo afite. Cyane yuko umwana arwaye, afite ikindi kibazo, uwo mwana nyine atangira kwanga konka. Ibyo nyine bikaba ari ibintu bihangayikishije cyane cyane yuko aricyo kitwereka ko umwana ubuzima bwe butameze neza. Rero nimba wajyaga wibaza ngo: "Ese nzamenya gute ko umwana wanjye ahaga? Nzamenya gute ko umwana wanjye nta kibazo afite?" Konka rwose ni ikintu cyiza ukwiye kumonitoringa, kikaba cyakwereka yuko umwana nta kibazo afite, kandi bikaguha ishusho y'uko umwana ari konka neza, ari nabyo bizatuma nyine umwana akura neza, akiyongera ibiro neza. Ndagushimiye cyane wowe dukunda kubana ku biganiro byacu. Nizere ko muri iki kiganiro hari ikindi kintu wungutsemo, kandi ntugende udakoze subscribe, ntugende udakoze like, kugira nyine ujye ubona ibiganiro byinshi byinshi tuguha bijyanye n'ubuzima bw'umwana. Bye.